mu gice cyatambutse mu nkuru nambabazi naguha twari twasize Crane yari kuganira na Miguel yaramaze kumubwira ko yaje kumutereta ari kuri mission. Ese iyi mission yari yahawe nande? Inkuru yacirika tuyitangire kuri abangabo bombi babiri. Crane yabaza Miguel kambwa ati none se uwo muntu ninde? Ubundi se kuki ashishikajwe no kumenya njyewe Crane? None se ubundi uwo muntu njyewe nawe turaziranye? Miguel atoya, reka nkubwize ukuri, ibi bitaro biyoborwa n'umudokiteri ukiri muto cyane. Iwabo bafite buri kimwe, nta nubwo wamureba ngo umenye ko rwose ari we uyobora ibi bitaro. Benshi ntabwo bazi akazi akora, munahuye no mu muhanda wagira ngo rwose ni nka ba basore b'i Kigali. Wanatekereza ko ari muri aba basore bo muri iyi town bahera mu gitondo bagenda bakageza nimugoroba, bagahera mu gitondo baryamye bakageza mu kindi gitondo batagira icyo bakora. Ni umwana mwiza, ni imfura y'u Rwanda. Yarambwiye ngo uriya mukobwa naramukunze kuva namubona, ariko mfite ubwoba ko nawe yaba ameze nk'abakobwa b'iyi town. Abakobwa b'iyi town barabeshya, babeshya urukundo badafite. Uwo mudokiteri uyobora ibi bitaro yakubonye ubwo wari urwaje Debara muri ibi bitaro, yumva aragukunze, arangije ahera ko arakumbaza. Namukubwiyeho bike ariko sinigeze mubwira kuri girlfriend wa Hamza. Itandukana ryawe na Hamza nari mbizi ariko nigeze nkaho ndabizi. Nyuma yakomeje kukumbaza mubwira ko ukundana na Hamza, ariko ntago byatinze mwahise mutandukana. Nyuma yo gutandukana byose yarabikurikiranaga gatanu ku kandi. Step yawe na Hamza yabaga yitayeho, n'itandukana ryanyu naryo ararizi, mbese arakuzi wese. Gusa yari yarambwiye ngo nzakugerageze ndebe niba ugikunda Hamza. Ikindi yari yarantumye ngo ndebe niba utari umwasama nk'abandi bose, ariko kuri guhari ntabwo umeze nk'abandi bose, uratandukanye, uteye ukwawe. Ndati serious? Ndati cyane. Crane ati none se ubundi uwo mudokiteri wambabarira ukamuzana we nkamubona, nkareba uwo muntu wankunze kugera n'ubwo ashyiraho umuntu ugenzura akamenya buri kimwe cyose kuri njye. Bigaragara aramubwira ati turetse n'ibyo buzima wanyuzemo bwose arabuzi, nta nkuru yawe n'iyi nimwe atazi. Ni umwana mwiza. Crane ati mbabarira umpuze nawe. Miguel ati iki si cyo gihe, nabinyemerera nzapfa kuza.
tuve aho ngaho twigarukire kuri Jesse afata telefone ye agahamagara. Mu guhamagara avugana n'umuntu kavuga ati duhurira ahangaha ndagukeneye byihutirwa, ntabwo meze neza kandi nagerwa nawe, ntabwo nuje, ni wowe wenyine wanyitaho. Ndumva nishimye, ndumva ntanezerewe, ndumva hari ikintu ndi kubura muri njyewe, kandi nabonye nta wundi muntu ushobora kunturisha uretse wowe wenyine. Mbabarira umpa akanya kawe. Ahita ava kuri telefone akisetsa kavuga ati wow, ndabona bikunze birakoze. Tuve aho ngaho twigarukire kuri Kasi. Umwana w'umuhungu bamaze kugenda akura, ageze mu myaka yishimishije, ubona ari umwana unejeje. Calvin aba areba umwana we, ibyishimo bikamusaga, yareba n'umugore we akarushaho kunezerwa. Calvin rero aba yicaranye na Kasi. Tesi aza basanga akabicara iruhande, atangira abashimira, akababwira ati reka mbashimire babyeyi beza, ntabwo ubu ngubu mbafata nk'abavandimwe, ahubwo mbafata nk'ababyeyi, mwamaye buri kimwe keretse icyo mutari mufite. Mwamaye aho kuba igihe naho nari mfite, mwarangaburiye ubwo nari nshonje, mwaranyambitse ubwo ntacyo kwambara nari mfite, mwanshakiye akazi, ubu mbasha kwiha buri kimwe, nkakora icyo nshaka. Reka mbashimire, ariko nanone hari icyo nshaka kubasaba. Aho umuvandimwe wanjye uwo ari we wese atigeze aba, mwebwe mwarahabaye, ndagira rero ngo mukomeze mubikore, muri mu cyimbo cy'ababyeyi banjye. Ese mwambabarira mukanyemerera nkazagira nkabereka fiance wanjye, mukabiha umugisha, bakansabira muri uru rugo, mugakosha, mukanshyingira. Kasati ngwike ndimo ndarota ariko Tesi uri kuvuga ibiki? Tesi ati ndakomeje Kasi, ndumva mbyifuza, mfite umusore dukundana, nako sindi bwirwe njya kure, manager wa bank, twaje gukundana, numvaga bitashoboka, byatangiye mbona ari imikino, ariko byaje kuba serious. Uyu munsi ndi mu rukundo na manager, ndifuza ko njye na manager twazagerana kure. Najyaga mbabwira ngo ninkura nzaba nkamwe, muri umuryango mwiza umuntu yafatira icyitegererezo. Icyo ndi kwifuza ni kimwe, ese mwanyemerera mukemera mukazambera ababyeyi ba nyabo, mukanshyingira? Calvin ati uri kudusaba ikintu gikomeye, none se umuryango wawe? Tesi ati iby'umuryango byihorere, ngiye kubibabwira ntago nabivamo, icyo nzi nuko ari mwebwe muryango mfite, ntago nkeneye kongera gutekereza ku muryango wanjye. N'uburyo navuye mu cyaro nje gushaka akazi, nahagera ngatangira gukora akazi gatandukanye n'ibyo nari naraje gushaka. Kuba ntaragarutseyo si uko ntari mfite ubwo bushobozi,
ariko hari icyo natinyaga, hari icyo nari ndi guhunga. Simba nshaka no kubigarukaho, simba nshaka no kubivugaho, ahubwo mwanyemerera mukitegura uyu munsi ko manager ibuze hano, mukaza kumureba, akaza mukaganira ku bintu byo gufata irembo ndetse n'iby'ubukwe. Kasati njye ndatunguwe, ariko sinareka kugufasha. Wambereye umwana mwiza, wambereye umuvandimwe. Uyu munsi mvuga ko mfite murumuna wanjye, nihirwe n'umugisha, ntago ndabona uko mbivuga. Njye ndahari ku bwawe, keretse icyo nashoboye nicyo ntazagukorera. Tesi areba Calvin kubera ko kasi we aba amaze kumubwira. Calvin ati rega windeba, ikintu umugore wanjye avuze aba ari nk'itegeko muri uru rugo. Uri umwana muri uru rugo, uri umuvandimwe, uri byose, uri mushiki wa Eze, uri murumuna wa mama we, mbese sinzi ukuntu twakwita. Uri nka byose muri uru rugo, rero turahari ku bwawe. Tesi mu byishimo byinshi arabegera akabahobera, ahera akababwira ko abakunda. Nta kindi kintu bakora, Kasi afata telefone ye agatangira guhamagara abantu kugira ngo baze batangire batunganya aho ngaho, tuve aho ngaho twigarukire kuri Jesse. Abaparitse imodoka sa n'utegereje umuntu. Ako kanya Crane yahita hagera. Mu kuhagera yinjira mu modoka, we na Jesse bakagenda bakagenda umwanya munini, bakinjira mu ishyamba riteye ubwoba. Crane yabaza Jesse kabwa atari ko se noneho unjyanye he? Jesse ati se watuje ko ari njye ufashe vola, aho nkujyanye ni njye uhazi. Undi ati ngaho nyumvira, none se tugiye? Wambwiye ko unkeneye, ntabwo wambwiye ko turi buza ahantu ngaho. Jesse ati tuza. Abafite juice ebyiri akamuha imwe, bagenda banywaho banaganira. Mu kuganira Jesse atangira kugenda areba Crane, yamwitegereza muhera ku ikirenge amugeza ku mutwe, akambwira ati nibyo nukuri we, ndibuka bigeze kumbwira ngo uri mwiza. Nanjye ubundi ko bibona ko uri mwiza, uzi ko ari byo di. Crane yategabanya imikino bana, ibyo by'ubwiza kandi bije bite? Wambwiye ko utameze neza, ubundi ufite ikihe kibazo? Jesse ati wowe nywa juice, aho tugiye kugerayo ndabikubwira, ni wowe nkeneye. Baragenda bakagera mu ishyamba, haba hariyo inzu nziza yubatse mu ishyamba hagati, ku buryo umuntu adashobora no gutekereza ko iyo nzu yaba ihari. Bava mu modoka bakinjira muri ya nzu. Mu kuyinjiramo nta kindi kintu Jesse akora, ahera kagafunga imiryango yose n'amadirishya akicara. Crane yaritegereza akavuga ati no way, aha hantu ni heza, ntabwo umuntu yatekereza ko aha hantu hari inzu nziza gutya. Yose aha hantu wahamenye gute? Jesse araseka akambwira ati aha hantu rero naharazwe na sogokuru. Iyi yari inzu y'ibanga sogokuru wanjye yabagamo. Iyo yabaga adatuje yavaga mu murwa akaba yitantaga iby'itawuni, agasa n'ugiye kure y'itawuni,
akaza ahangaha yahavaga yatuje n'umutima we wasubiye mu gitereko. Mbere y'uko apfa rero iyi nzu yarayinsigiye ndetse asigaye yinyanditseho. Aha turi ni iwanjye, ntuze kugira ikibazo rwose, nta muntu uri bugusagarire. Crane ati okay. Jesse rero atangira kwiyahuza mu mayoga, agatangira kunywa. Crane ati ariko se ko mbona uri kunywa inzoga nyinshi kandi ubizi ko waje utwaye? Nurabona njye rwose maze iminsi ntwara, ntago meze neza. Ikindi urabizi ko ntwara indege, ntago muri iyi minsi ndi muri modo yo gutwara imodoka. Rero nywa nkeya tutaza kuba turi gutaha polisi ikaguhuhishamo bikarangira bagusigaranye. Jesse araseka ati dutaha tujya he? Nta muntu n'uyu uri uzongera kuva. Crane yanditse kubera iki? Jyewe mfite akazi, ntago natinda hano. Kwanza niba wenda wowe ushaka kwigumira aha, basi urantwara ungeze kuri kaburimbo, ndaje gushaka umuntu nzanira wenda imodoka yanjye, nanahamagara nari yakayizana. Jesse abatangiye gusinda, agatangira kugenda yegera Crane amwegera gake gake, yarangiza amwitegereza mu maso akamureba. Yarangiza akavuga ati ndashaka mbwira ikintu ndusha muko. Ubundi undusha iki? Crane ati ngo iki? Jesse mu mujinya mwinshi agaruka inyuma akambwira ati Crane asa n'umwitaza, akareba ku ruhande gato, agakuraho ikintu kimeze nk'inkoni ariko y'icyuma, kagifata mu ntoki. Ahita abanza akanywa ku nzoga, yarangiza akavuga ati Crane, izi nzoga zose ndi kunywa ni wowe ndi kuzinywera nta wundi. Nshaka ngo ndebe ubwo bwiza ufite abandi babona njyewe ntabona. Sinzi impamvu bwa mbere duhura umutima wansimbutse, ariko wari ufite impamvu. Nakomeje kugutekerezaho, kumbe wowe ikindi kintu. None ubu ngubu uri Crane wa nyawe. Uratekereza uzantwara Logan? Uratekereza nzatuma biba? Crane ati Jesse, calm down. Logan ntahahise hanjye. Logan simwitayeho. Niba munakundana n'ibinandeba. Jesse ati wimbeshya, ndabizi ko ukimukunda kandi nawe aracyagukunda. Logan yahinduye imyitwarire kuva yakumenya. Logan ntago anyitayeho. Mbikwereke? Ahera kagafata telefone agahamagara Logan. Logan aritaba ati Jesse bite kumpamagaye? Jesse ati se nuko usigaye unyita? Logan ati none se siko witwa? Jesse ati kuva ryari se izina baby ryasimbuwe na Jesse? Logan ati I'm sorry, ariko nsigaye numva ari ryo rinyoroheye. Jesse ati ariko ubundi uracyankunda? Logan ati urabizi nibyo pe, ntago nahakana ko nagukunze kandi nkagukunda n'umutima wanjye wose, kugeza nubwo nifuje ko wambera mama w'abana banjye. Ibyo nakubwiraga byose byari ukuri, kandi ikintu cyose nzajya nkubwira jya umenya ko ari ukuri, njye sinzi guca ku ruhande. Nibyo warankunze kuva tukiri bato. Byaje no kuguhira turakundana, ariko twakundanye kuko nari nzi ko Crane atakiriho, kandi nawe wari ubizi ko Crane yari urukundo rw'ubuzima bwanjye. Uriya mukobwa iyo mubonye nanjye ubwanjye ndibura, sinzi aho intekerezo zihita zijya.
yego iyo biza kubaho nkamubona njye nawe twarabanye ntabwo nzi icyo nari gukora, ariko reka nkubwize ukuri, nagukunze kuko numvaga nashobewe ntari kubona Clenia. Kandi ikindi just ibuka ko wagiye unca inyuma kenshi, ntabwo nkwanga ariko nanone ntabwo nagukunda nzi ko Clenia ahari. Narabigerageje numvisha n'umutima wanjye, ariko umutima n'ubwonko bwanze kubyakira. Impamvu maze iminsi nsa n'uguhunga, nari ndimo ntekereza uburyo nzabikubwiramo. Jesse ntabwo twakomezanya. Undi ati none kuki wanyambitse impeta? Undi ati nyine narayikwambitse kandi si we wa mbere, ndangwa si uwa nyuma wabambitswe impeta, ariko uyikwambitse ni mubane. Ntabwo nabana nawe, ntabwo twasezerana, kuko ntabwo twazigera tubana. Umutima wanjye wajya uhora utekereza Clenia. Umbabarire ariko dutandukanye ntakwanga. Nari narabuze naho mera mbikubwira, ariko njye nawe ntitwakomezanya. Ntabwo mbitewe nuko wenda wanciye inyuma ugatwita, ibyo nari nabyihanganiye nanabyemeye, ariko kumenya ko Clenia akiriho byose byishe amarangamutima yanjye yose, byangiza urukundo nari ngufitiye. Ubu nanjye nawe bahari. Umbabarire ndagutengushye ariko byakire. Uganahera kakanamukupa Jesse ati wabyumvise? Clenia atari ko ngenda arengana. None se kuba nkunda ni kimwe, n'uburyo mwakundanye simbizi. Njyewe rero naba ngiye kuzira ubusa, naba ndimo ndarengana. Njyewe naramuhakaniye, namubwiye ko njye nawe tutakundana. Jesse ati kumbe mwaranaganiriye, siko bya bintu bimaze gufata indi ntera, mwaranahuye. Jesse ati rajya nkubwire, ntabwo wakumva urwango numva ngo ufitiye, ni wakumva uburyo numva neza neza nakurimbura. N'ubundi twari tuzi ko wapfuye, rero ugomba gupfa. Ndamubwira ati ubundi telefone yawe iri? Undi ati se telefone yanjye urashaka iyiki? Tiyimereze hano. Clenia yabanza kubyanga, Jesse akambwira ati ndagukubita iki cyuma mu mutwe, urayima ubishaka utabishaka. Clenia atari ko Jesse bitwa biganiraho sinzi impamvu. None se buretse gato wanzanya ahangaha ngo ngire imfungwa, wanzanya ahangaha kungirira nabi, ubundi ibi byose what's the purpose? Ndati ko kuri Clenia uri agacucu, nta nubwo ushobora kureba umuntu ugiye kugira nabi ngo mumenye. Aho uri kundeta aho ngo twabigana, uri n'ibyo tuganira. Njye ndawe ntacyo kuganira gihari, nta n'impamvu yo kuganira nawe. Turaba tuganira iki? Clenia nta kindi kintu akora, amuhereza telefone. Mu kuyimuhereza undi arayizimya, yamara kuyizimya agahera kakayijugunya muri lavabo yuzuye amazi. Clenia ahita abona ko ibyo yabonaga nk'imikino nta mikino irimo. Ahera agahita abona ko ibyo yabonaga nkaho ari nka filime bishobora kuba ari ukuri. Atangira gushaka uburyo yaturisha Jesse, byibura akareba ko yakirwanaho, ariko amayeri yose aba ari gukoresha Jesse aba yayavumbuye. Akabwira ati uratekereza ndi umwana? Uratekereza ntazi icyo uri gutekereza? Uri kugerageza kungira uruhinja? Ibyo nkora ndabizi.
wishaka gutrayinga kunyereka ko uri kundusha ubwenge de. Ntabwo wageze ahanjye, njyewe ndi umuhanga ndakubiye. Ahubwo mbwira ntayo magambo yanyu mushaka kuvuga. Mbwira nta butumwa ushaka kugenera umuryango wawe se? Ngo ngufate akari kode ubutumwa bwawe nzagerageze bugere ku muryango wawe. Ariko ibyo si ngombwa. Si na ngombwa ko bamenya aho warengeye. Ikintu ngiye gukora, njyewe ngomba kukwica. Reka narabikubwira, njyewe ndakwiyicira. Crane yatari ko Cedric, wasaze nangwa nuko wasinze. Uranyica se umuhora iki? Uri kumpora Logan kwede? Na nyina wundi yabyaye umuhungu. Jeseti nibyo yabyaye umuhungu ariko ntago yabyaye Logan. Undi atari ku mutima umukunda wanakunda undi. Undi ati none wavuye mu buzima bwa Logan, wowe ukajya gushaka undi ukunda. Jesse akomeza amubwira ati niba udashobora kubuvamo ndabugukuramo ku gahato. Crane ati base ndeka ngende, wenda nzajya kure ya Logan, ndagusezeranya nzajya kure ye byiteka. Basi wenda amahoro ahinde, munakundane, wenda nimushaka mukure n'ubukwe mu gitondo. Undi ati oya, wumvise amagambo yambwiye? Ati ngira ngo hari niba tuza kuba twarabanye, urwo rugo ntago rwari kuzaramba. Ntago rero rwabaho ari ukuriho. Ugomba gupfa kugira ngo mbone mbane na Logan. Crane atari ko basi reka nzagende nigiye mu bihugu byo hanze, sinzagaruke. Nzanagendana n'umuntu ubizi, wenda abangi bose bazatekereze banizere ko napfuye ntakiriho, ariko winyambura ubuzima gutya. Resati oya, wazanagaruka. Ndakwica n'umuzimu wawe musirike, ntago uzigera ugaruka. Crane biramushobera bikamucanga, kabona Jesse ari serious. Resati ndakwica, nindagiza gushyira no muri acide mubiri wawe ngushongeshe, nangwa se ngutwikire muri iyi nzu. Crane yatangira gusenga mu mutima, akavuga ati Mana ishobora byose, ni kenshi wagiye undinda, ukandinda ntabitekerezaga. Wambereye maso, wandwaniriye izo nzi n'izo ntazi. Wagiye undinda kuba umuhigo abanzi banjye. Wandinze gupfa imburagihe, wandinze nkiri urusoro mu nda ya mama. Ubwo nabagaho nifuza gupfa, nabwo warahabaye urandinda. Wowe wahabaye cya gihe, n'uyu munsi wahaba. Wowe wandinze cya gihe, n'uyu munsi wandinda. Wowe witamuruye, ukitamura mu bihe byatambutse, n'uyu munsi wakitamurura, kabona ukuboko kwawe. Ndinda unkura ahangaha, ndengera ukiza ubuzima n'amagara yanjye. Mana undinda umujinya n'ubugomwe bw'uyu mukobwa. Nta gitekerezo mbifiteho, sinzi n'icyo nakora, ariko niba nkwiriye gupfa, basi uzanyakire mu bawe. Nakuriye mu buribwe, nabayeho ubuzima bubi wabundindiyemo. Ubuzima bwiza nari nsigaye ndimo ni wowe wabumpaye. Niba igihari iki cyo kugira ngo mve kuri iyi si, kandi yari ukwiye kujyana ubuzima bwanjye, Mana ndabyemeye, ntacyo nakora. Ariko Mana byibura uzakomeze kundindira umuryango, wite ku banjye, kubo nkunda n'abankunda. Ariko niba bishoboka, iki gikombe kindenge. Niba bishoboka, urengera umwana wawe. Aba yahumirije arimo asengera mu mutima. Jesse waba ari kunywa mu mayoga
umujinya ari wose aragaruka akamwegera akavuga ati nta kindi kintu wumva ushaka kumbwira. Clenia aravuga ati ntacyo mfite nakubwira, ariko uyu ntago ari we Jesse, uyu si Jesse nzi. Jesse nzi ntago yica, Jesse nzi ntago agira nabi. Erega nawe ufite umutima wa kimuntu, ndavyumva byose uri kubikoreshwa n'agahinda, ariko ibi twabikemura twanabihandoringa. Jesse mu mujinya mwinshi ahita amukubita cya cyuma mu mutwe, kavuga ati niwongere kuvuga kuko uri kuntesha umutwe. Clenia ahita agwa hasi aho umutwe we uhita usatagurika, amaraso agatangira gutemba. Inkuru yacu reka tuyisubikira ahangaha. Ese Jesse yaba yishe Clenia amwambuye ubuzima? Ese nyuma y'uko Jesse yishe Clenia aho bizamenyekana? Byaba bizamenyekana umuryango ukagera ngo ukamenya ko Clenia yishwe, nangwa ntibazabimenya? Ese ubundi aho Logan azakomezanya na Jesse nyuma y'uko Clenia yambuwe ubuzima agakurwa kuri iyi si y'abazima? Byose ni mu bice bizakurikira. Nkuru yitwa Nambabazi naguha, njyewe nitwa Atete, ninjye uyandika kandi ni nanjye uyibagezaho.